meze gute meze bite se hanze meze neza ubusegereza wahimenyereye nubwo nawe umenyera ikibi kabisa shaka ko katamenyerwa biri aho nyine wane nkataje harimo n'ibiheri noneho birumvikana ndaje none se ndaho nyine nanjye njye narahamutse nataye umutwe simuje numva ahubwo numvaga nawe warakonje wenda nko gupfa none ndabona ukomeye ese wakora kimwe nyine hari igihe ikintu kikubaho ukumva nta kindi kintu cyo gukora isano nakora iki nese kubundi kamubaze niki ko twakoze ibi byinshi noneho icyaha kiri muri dosiye nyirizina ni ikikurega ngo iki ko twagiye dukora ibintu bibi byinshi cyo kwica Samu agerageje kwica Samu byarancanze sinzi byari byo sinzi nyine iyo ukora ibibi byinshi iyo ubaye agatebo nyine uyoriva kubera ibyaha byinshi rero ndi kugeraho nkavuga ati sinzi nibyo ndi kwishyira akabije nese reka nkubaze mu byo twagerageje ibyo se ko wabimisha kuko se washaka gukora se njye nafatse kumwica ndanabiziho biva naho bigera hasi nyine ntabyo nzi kabisa ntabyo pe hanashatse kwica Samu ngende ikigoryi cyo kujya kumwica muri buriya buryo cyangwa warabigerageje urabimisha ase njye mfite ubu njye urabizi ibintu byo gukora ku maraso ntabwo ari ibintu byanjye nese noneho kuko twitabaza ninde uzagukurikirana ninde uzajya mu bintu byawe kubona abantu bose badushize simbizi kabisa ahubwo ejo sizagaruka nde ndakora iki kindi nzajya mva mu kazi biremewe si ko umuntu agusura buri munsi ko baduhaye iminota 5 nyine kubera ko bataramwatira nyine simbizi ntabwo birajya mu rukiko muri parike ubwo urumva konsora biba bishoboka kuko hari igihe unzaniye ibintu hari ibintu ushaka ko nzaniye amashuka biremewe kuyazana amashuka aremewe n'iki kindi mbwira ibintu byose byemewe hano wumva wakenera mu gihe bataragufungura mu gihe tutaramenya ibyaha byunza rega nta kindi kintu bemera ni amashuka nyine kubera ko kwiyorosa barabyumva imyenda wenda ibyo kugira ntabwo babyemera ahubwo amazi wenda amazi yo barayemera ariko nyine bisaba kutereta fande kandi niki nyine ukomeze wihangane ntucike intege imana yanga icyaha ntabwo yanga abanyabyaha sibyo nta nubwo ikibazo ni uko icyo cyaha bari kumbwirana nazi ngo biravayo birajya hiye sinjye nashaka kwica Samu gutyize hawe muhe buryo se wishimye kwishima gusa ahubwo ntabwo wishimye cyangwa uri kumva wabuze umuntu w'ingenzi mu buzima bwawe Saturdays. Ndetse ahubwo nuko ufite ubwoba nanjye ndashobora kuzananga rimwe. Wese mama niyo mpamvu udatekanye. Si wanjye ndeba mu maso. Tuzi ko ngukunda. Iyo nshaka kugutanga ubu byararangiye kera. Yavuze ukuntu Niki yaje mu buzima bwacu atuzengeza atari mu kiwawe mutagera cyo mupfana mutanaziranye nkahera imizuru yo mwaryamanaga nkahera imuzi nkavuga byose Nizo njyamana nzabivuge ntabyo mwakoze wambeshye ugiye kunda akaza none nzabivuge nari kuzahera imuzi nkavuga umba naravuze byose no kuba wenda naratinze no ku nyine wabyivangamo kandi ntashaka kugutanga ntashaka kugushyiramo ibyo byanindije ubundi nawe undi nshaka kugutanga muragutanze kera cyangwa se ikintu kikurokora ni kimwe ni uko ngukunda uri umugabo wanjye ibi byonyine bituma ntagutanga nyine ukomeze wihangane dusenge basi turebe ko imana yakurenganura noneho nta n'umuntu dufite umukuru ukomeye wadushyigikira wanshyigikira nyine agakurikirana ikibazo cyawe byibuze se hari uwuzi wampa none se ko nakagwa ari wowe wangambaniye ni Morgan wangambasi niwe wakamfashije wundi nese nakubwira ngo ugende ubwanyambaza kandi ari we natekerezaga wakamfashije gukurikirana basi dosiye yawe kareka
none se yakugambaniye mu buhe buryo? man biteye stress ni birebire sinzi ko nabikubwira menya nabikubwira bakaza no kudutandukanya narabirangiza. Ese ubundi kanguga hano se hari undi muntu muziranye ko mbona amarinete kuyagumana nta kibazo? Oya harimo umuti nta kibazo. Iyo ari amaso nta kibazo, iyo ari ay'amaso nta kibazo. Cyane hatari mwana Mogame si none se mugani numva noneho bincanze niki? None se mwapfuye iki yabikurije kuki? Ndarinda fata umwanzuro wo kukugambanyira gutyo ngo wari ushatse kwica Sam. buriya ni ukwirengera nawe afite ibyo ari guhisha buriya nese wamenya yaba adafite ibyo ari guhisha. Ananela kure nese nini akundi biryo byananiye ca nese kubatemera nose mugani mwe mwavugana byuze ngakubwira yari yigeze aza kukureba. wapi ntagaraza na rimwe mwiki uzagwa muri kirisi use ninde uzamfasha noneho gukurikirana bino bintu. Okay nikiri kamubwire Imana ya urabizi ko Imana yanga umunyabyaha ntabwo yanyicyaha ngiye kugenda ndagusengera kandi nawe ndamufata nk'umugabo ndakwizera ntucike intege ntiwemere ko isi itwota kabiri dore n'ubundi yamaze kutwota. ese hano wowe wakora ikirenge hano riga nta kindi kintu cyo gukora mfite usibye kwicara nkategereza Imana. Hano undi muntu uri kuza kukureba kareka nta sense kabisa. gusa nyine ukomere ntucike intege ntuhuruze nturire ntuvuze induru ibintu byose bibaho kubera impamvu satani yagiye aduhiga kenshi njye nawe ni satani buri utwirukanka utagira ngo hari ikindi ariko azatsindwa sibyo? Ako njye ndumva nahamutse. Akura mukobwa yaranzengereje pe pariye kuba mwana naryamanye yari inshoreke yawe yarigeze yarananzengereje no mu buzima bwanjye busanzwe nta mahoro yamaga. Rero rwose ibintu ugomba kubinywera ariko shira wanjye ubu muri rwose we nasuko we ntabwo nagutanga reka ndagukunda nanjye mubuze ntahangayika. urumva unagerageje kubivuga watuma nyine ubuzima bwacu n'uburangira so basi numva nyine wenda undambiwe aho kugira ngo nyigishe gutyo nyine ndakwinginze pe uzandeke nyine wigendere. Umurisheri supu urumva nawe uri mu bantu najya gutanga koko humura shyira umutima hamwe sibyo narakubabariye narakwakiriye humura ntabwo ngiye gutanga tegura umugabo wanjye so nkunda se wowe uri amaraso yanjye nyambo. 99.9 Oh my God. Sam, Nyambo. bivuze ngo no by'ukuri watari po Nyambo. Uri amaraso yanjye nyambo. Nyambo. ntabwo bishoboka cyane Ya, nibyo. Nawe nabwiye umudogiteri nawe se bibaho se birashoboka. Yes. ndabona umuvandimwe wanjye reba igihe cyose namaze gushaka umuriro wanjye Samu Nyambo Imana yabikoze ni ukuri Imana ishimwe pe. Najyaga nibaza ukuntu wanyitagaho mu bitaro nibaza si uyu mwana kuki. yari amaraso wakinuwe yakururanaga mwana we nibaza impuhwe najyaga nkugirira Samu kumbura umuvandimwe wanjye Ya, hano we ndikumva yani ibyo bita DNA ni amaraso nyine yakururana. Njye nabaje no kugukeka se arashaka guca inyuma umugabo we. Arashaka kuzanteranya na Morgan. ntabwo nagukurira kuri type yanjye wakinuwe banakubizi
nuko numvaga gusa nyine numva nshaka kwitaho kumbura umuvandimwe uzi ko n'amatwi yacu asa. ufite aka gasura nyambo disi kuno kurushya kankutuma amata kuno rakana kahangayitse waya sinaguhaga amafaranga menshi ibyo bintu byose wankoreye Samu uzi ko nafunzwe kubera wowe. sori ni ukuri nyambo Ibintu nakorese wanyuje mu kandura umuvandimwe wawe. it's okay gusa wowe nawe ubwawe uzagire amakenga ugire kwishakishiriza nawe ibimenyetso nka kuriya ko kujya kwipimisha mugende mwipimishe hari icyo bizasobanuka kandi mwana ubyumve nyambo nta kindi kintu agukeneye akeneye ubuvandimwe nanjye mwana imyaka ngezemo se ngukeneyemo inzu ngo nzayiryohemo nkiri muto imodoka se nta kindi nta butunzi nshaka mwana icyo nshaka ni amaraso ya nyambo kubona uwo bavindimwe ntaboneka natanaboneka kandi tuzakomeza tubyakire nk'uko twabyakiriye. mama njyewe bitewe n'ibihe tumaze iminsi tunyuranamo na nyambo biri mu bintu byatuma ntizera ibyo muri kumbwira ni ukuri yemo nk'umwanya nyine ngende mbitekerezeho indi muzasaba rwose kuko nanjye nkeneye kumenya umuryango wose nzaborohereza. oya nibyo ni ukuri ntacyo nanjye nkugoyeho gusa nagira ngo ibyo nyambo yagiye akubwira urumva ko kubera ko ari umwana ntiwumva ubyumva neza ariko urumva ko nkubwiye uko urugendo rwatangiye jye na so. ngaho rero reka mureke wiruhukire. yego kandi mwarakoze kunsura mwagiye mu oya byo bizakomeza nubwo twasanga atari byo rwose nzakomeza mbi inshuti y'umuryango. ngaho mwirirwe. ngaho rero umuhanda mwiza. kuriya ntabwo nibeshye ntacyo nibeshyaho neza ibigango ni se no kuvuga make niwe gusa nuko hateye iby'isi ngo amafaranga kubwo ufite ibintu ngo abantu baranshaka oya ntacyo mushakaho nkeneye umuryango. sigikora aragiye abwiye Samu ngo nyine mbwira ya foto ngufite muri biro yawe ngo nanjye ngo ndayifite ngo rega ngo wowe ngo uri musaza wanjye ariko rwose Samu baramutwara amaze kumutwara amati bose bibigira ibintu bitari byo ni ukuri kw'Imana ngo ararahira ngo arisiribanga ati n'ikimenyimenyeka ngo ye sampo uzajya gupimisha rero tutavukana erega Samu nawe nanyurwa n'ubwenge gutyo nako n'ubwenge bwinshi aho zifashe da amuha sampo amuha umusatsi uyu mukobwa ariko arashaka iki ugomba ngiyeyo ati rero Nyambo yaje ahangaha ati none arabimbwiye byose tudere sampo maze ayifashe ndavuga ati sere ndate ariko turabona atari gushaka amafaranga ahubwo abonetsemo afite kampani ikomeye aravuga ati reka jyewe ngende mu byo kutuvukana sinzi icyo mushakaho cye ikindi zitari amafaranga nese yaba mushaka iki kintu nawe umukobwa arashaka iki we bafashe za sampo babateka ariko zijugunya sampo yaranishe iki yaranje ndamwe ko se ubungubu urumva ugiye gufata amafaranga uyatanga mu busa kandi uri kwiteguza ubukwe ibintu bya feke urumva ibyo bintu byihutirwa ngo birihutirwa ndanga none se nujya nugasanga bikubeshyarira n'umusikamo ngo nyine ngo ujye wonzata mufungisha ufite ikihe kimenyetso mufungisha se wataye umwanya byo byamuna iki se byahubwo ntabwo numva ubuteka mutwe agezeho kuyibiyo mwana se kinashaka ese yakunze Samu ese yakunze umuryango wanyu nyine simbi ntabwo mbyumva ntabwo bisobanutse cyane ntabwo serije nkumva afite ikibazo kuki ubabarira wumvishe Samu ko ibyo bintu ari umwanya baba yabese ubwo
umugeni n'umubwiye ko ari ugutunganya kuko ni ukuta pe njyewe narabitoze ntacyo ntakoze ariko buriya Sam buriya ujya utinya abantu batavuga umuntu utavuga ushobora kumwikira akakwikiza akagikora yarambwiye ngo nzabikora amafaranga n'ayanjye nanga se amafaranga basayangurije nkajya kwiguriramo inyama ubwo se we ahubwo ni iki kimugura buriya mukobwa ku buryo yumva ko yayibagira n'isano agomba kubimenya nkabona none tekereze kare ubundi iriya foto yageze kwa Nyambo none se yarya Nyambo afitiye na Sam akagira iyo buri ngo arayifite yego n'abaga bamindiye kuza mwabyagenze mbaza uti ibi byishimo ufite ni ibyiki nicyo nshaka Sam yaje hano Sam yaje hano turaganira ibisubizo byaje gute umusaza wanjye cyangwa nagahe oya yaraje kunyisumuriza gusa ibyo by'ibisubizo ntabyo nabonye azana gusuhu none ubwo ntureze guhindutse ngize ngo yazanye n'ibisubizo byose oya tuza ahubwo ndaje nkubwire nakoze agashya nivuye inyuma mubwira inkuru yose mubwira ukuntu natinze kubyara mubwira ukuntu nageze ubwo nganira n'umufasha wanjye kera byabagaho usibye iby'iki gihe mufuha mugafuhira n'ubusa n'ubundi bakabaca inyuma ndabeshya ntabwo mbeshya murafuha mugafureka n'ubundi mugakata ikorosi afazari rero ujya inama n'umufasha twagiye inama kamubwira ati singiye guca umuryango shaka umuntu mubyarana mutekeye nabimubwiye erega buriya guhisha uwuhishaho ni amakosa bwiza umuntu ukuri ikibi ni uko waba utamubwiza ukuri nuko ubwo ngubwo rero mubwira ukuntu baje kumubyara ubwo nkavuza impundu ntange Imana ikingura amarembo ndakubyara ariko mubyara byaratinze ariko twariyakiriye tuzi ko dufite umwana dufite umuryango no ubu urabona arabyishimiye ariko hakazamo akantu nyine ko kumera nkaho yibaza ko atari byo neza nsobanura ukora icyo batatwizera ariko igihe ku rundi ruhande wenda ndabona wenda barareba turi ko bari abakene ariko ubwo niko mbivuga bitekereza ko bari abakene twazamara kubakurura ngo na muryango bakasaza bakanambwira ngo ntitugabane n'ibi byanyu wenda niko mbitekereza ariko wenda Imana imbabarire wasanga atari byo turakeka nk'abantu ariko Imana yo izi ukuri ku mitima yabo niyo bari bazi ko nta n'ibyabo dushaka igihe cyo nshaka ni uko nyine amatsiko yo kumva ko ari umuvandimwe wanjye bari namuzi nshaka kwishira niyo yaba atari ntabwo nahagarika gushakisha musaza wanjye niyo nayo bihagarika ntabwo bivuze ko umutima wanjye waba utuje ko nyine ari umuvandimwe wanjye uri iyo ngiyo ntazi niba ari muzima ntazi niba abaho niba ataranapfuye iyo mitungo yabo se ubu imyaka tumaze ariko turimo nibwo dukeneye turiho kandi nta nubwo tujya twumva hari ubwo dufite ipfunwe ngo ni uko tutagize twakira icyo Imana iduhaye tukanyurwa muri make twaranyuzwe rero kunyurwa ni kimwe no kumenya umuvandimwe ni ikindi kubera ko ukuntu yaje hano inshuro nyinshi wabona yarayifotoye akagera akayikorera kopi navuga ati nanjye nari nyifite nabyo birashoboka ariko ahubwo birashoboka kuko uriya mukobwa ntacyo atakora mbese umuntu reba inshuro zose ashatse kujya bikurebye yaraje arayifotoye rega n'ubungubu hano ntabwo abakozi benshi ashobora gukoresha mu gikoni abambwira ati uzayimfotore nawe ubwe none se sinakubwiye ko yigeze kizane ikarubwo niba yaraje hano ubwo hari igihe wenda yaje naho ari wenda n'urugero akinjira muri ofisi ntituvukane n'ikidi none se yabaze ko bavukana akamuroga akamutera icyuma none se umuntu muvukana umugore mugome nk'ubwo yakoreye Sam niba ari amafaranga ahubwo nibagiwe kubaza Sam ahubwo Sam ayo mafaranga yo gukoresha DNA natwe twisohoke njye namubwiye ati nawe njye kuguramo inyama bati mugiye kuguramo inyama rande ni menshi uzabakire kuko izi nka yose ukayireza uko bitari munsi y'ibihumbi 200 amafaranga ni menshi ahubwo twayarira twigiye kuri branch aho tuzamubwira dore tujye kuri brand
karashaka ikibundi mu buzima busanzwe rero ntabwo nzi ikintu Nyambo ashaka kuko urabona bwa mbere aje ngo kumwaka akazi biranga bamwe bazangiye by'amata biranze ngaho ngo kwa muganga yaramusuraga ngo ngaho jewe ikintu cyo nanabona cyagiye baroga Sam bwa mbere Inyambo wamuroze ariko uzi ukuntu umwanzi ukwanga akuba hafi y'ukurwaje cyane yaramuroze nawe akageza kureba uko ameze mise nanabikomfurima ako si bahubwiye hese ntacyo ari ikibazo muri mu kazi bareka tujya wande nakubwiye ubushitani bwese nabukubwiye uriya mboga agira ku karubanda ukabona n'imfura ariko mu rugo ni umuriro waka we na Morgan ipanu ibiri hejuru njye nirwa nkwepana nabo ucishije hano ipanu njye mba nunama ndetse mba ndi mu ndi safuriya Morgan yarumiye Morgan we yaragoye kumureba Morgan turiya mugabo ushobora kubikanya bukajya kuko abona bageza we nyine ivu rihoze mbese kambwira ihangane ntihati kuruhuka imiruho yo kwa na Nyambuka mu rugo ngiye gusara pe nukuri mbabaribwiye musaza wa ndongere fema samwe warongoye niki ko nuko tugiye kubisenya tugiye kanyarira ese kizabona tangaba kizabona agomba no kubyara mbere ye aheka mbere ye cyangwa nawe gafaye barongo anje ko narakaye kurongorwa mbere niko kugerayo vuba usigiye rero kunyibishira ibishoje nagiye kuri TikTok kabata ndi sine mati Nijoro muraje kwipanza bakavuga ati kurewe nshaka racket oya kavuga nande aravuga ngo bakumugira inama urumva wowe bagiye live nazamutse ari gutanga icyo cyifuzo ndavuga ati ndamuke ntanga inama ngo we ngo bikora buri munsi bakihanyagura ngo none ngo yanze gutwita ntabwo yase wa muntu we kugira buri gihe bituma umuntu atwite umwana ari Imana nakwe rero Imana itanga umwana njye Imana izahita imuma kuko genda senge nawe urasenga na Samba arasenga reka turabakirisa ariko rwo turi guserebura tukanababara tubazwe n'iki ko njyewe ndi umukazana wawe uramutse dusanze Nyamba mukana Sam twaba tugushije no kubera ko hari ibanga mbitse kandi ryatanje bangubitse ryatanje cyane ki tubonye umuryango byaba ari byiza urabona ari kumwe na mushiki we arubatse uwo ni uwundi muryango twaba twungutse mpamvu barabimbwira uraramukora gusa kandi wowe ni ibiki ariko Nyambo wagiye umenya ko turi nyakamwe se ku buryo abantu bashaka kwicira n'uwo usigaranye n'uwo ufite ushaka kubagira umuryango noneho ariko Nyambo byose birashoboka bashobora kuba barumvaga bari mu kuri ni kimwe nuko nawe wumva uri mu kuri mwana wa ntugakuririza ibintu hari igihe ukuririza ibintu n'ukuri ugasarura ibihugu kuko Firema iki ni kibazo cyawe utuma nizera n'abantu bimwe na rimwe nakagombye kwizera kubera umutima ufite nuko wandeze nuko nanjye neza bikazarangira bambereye amadayimoni kandi atari abantu nagombaga kwizera cyangwa nagombaga kwinjiza mu buzima bwanjye njyewe nkagenda mfite gahunda yo kubagira neza yo kubabera abana biza nkabafasha mu bibazo bafitemo cyangwa se kwiyakira ariko bo bakazamumikira nkibaza niba ari babandi bigeze kumbera abana beza cyangwa bikancanga rimwe na rimwe ntabwo dukwiye kwinjiza abantu bose mu buzima bwacu kubera impuhwe zacu n'umutima mwiza wacu ese Nyambo wambabariye noneho ngusabye imbabazi nka nyoko ubuse turabyimbya ibintu bitabyimbika by'ubusa ubuse ni agafuka k'ibyimbo cyangwa k'umuceri tubisi turi kubika mu nzu turi guhunika twe guhunika ikibi ku mutima wacu mwana mbabariye bashobora kuba nabo bari mu kuri kimwe nuko natwe turi kuvuga ko turi mu kuri rero barimo nuko yema nese babwirwa bizeraga bate ko atari we ukora ibibi kuri Sam ko barabibonaga nese uwo bandi bakabona ndi umuntu mubi wo kuba nakicufuza barabibona se n'Imana ko ari ikureba ikareba ku mutima n'inyuma igihe bazabibonera se nyine bazakubitwa nibo ko umugome niyo yabona ikimenyetso uko atajya hirya oya iyo umuntu abonye ikimenyetso agusaba imbabazi cyangwa atanazi gusaba ariko akaba abonye ukuri Nyambo reka dutegereze ibisubizo sibyo mwana nta kibazo ariko ibyo uramutinda ubimuye mu mutwe uremeye se bitegereza se kandi n'ubundi aricyo ntegereje ndabitegereje pe n'umutima mwiza ariko uriya mugore we rwose ntabwo burya
none se nibasanga ari musaza azabe mushiki we nyine bagume iyo ngiyo nese abaye ari mukuru yarateye inda kongera agatera indi ubwo se papa yaba atarabikubwiye ashobora kuba yarambwiye ko afite umwana umwe ariko wenda yarabyaye babiri nta kimenyetso kitwereka ko uriya mu Sam abaye iwacu n'undi ataba iwacu kandi niyo bataba bavukana neza ni umuryango wacu se ubaze Nenda kujya muri salo. mwakunda Sam Kubera hoya ukunda residi. ya wambwiye ko birashoboka ko cyava ngo gutinda mu nyamugabo murangazo kujya gutinda mu bintu uzibona ibintu bisanzwe ukazisanga warakunze umuntu ariko umuntu uzine twabanye please uzamenyesha ndeke gukomeza nyine nizeye ibitangaza kandi wenda warahinduye umwana kandi zero utakifuza nambara yanjye nawe Nanjye rega ntabyo ukundana na Sam kabisa byikiza wapi nta by'inkondo nta kintu kirimo ni ibintu biri hawo bisanzwe nyine hari icyo ubona cyahindutse se nta kintu cyahindutse reka Sam se wapi wizere ubundi kuki utanyizera ahubwo warahindutse ntukinyikoza ibyo bigaragara kandi mu kanwa kasigaye uramusamu ajya agenda utakeya reka Sam ntagahondagurana nkawe niyo mpamvu umuvuga nawe kumukunda byo ntabirya ntabyo ndetse ndahondagura aha utabyihakana nkaburana ntaguhondagurana jewe apana wowe yakuze kuki mugiye kwanga abantu musangira kubahimbira jewe mugane kwiri utangiye kugira umuntu wakora ibyo bintu ukomagazi ko yagira ngo urimo babiri hagiye ngira ngo urimo abantu babiri ukuntu wihinduranya umeze nk'ikinyaruvumana kirihinduranya umva kigiye kuri iyo ntebe gisagaye si icyo nyine ndi kubaza wumva nimba nyine wenda maze no kunukuya kumpimbira nyine ugashaka impamvu igomba gutuma wumva nyine ko yari uko nguko niyo utakunze no kubera iki ntabwo ari ukukwanga ntabwo nkwanga ari kugira ibyibere byo kumbwira ngo ndakwanga ahubwo nuko wafushye wenda ko nagiye kwa Sam ko nta n'icyabaye usibye ko nta n'ibirenze byabaye kabisa ibyo utekereza sinabyo byabaye nk'uko ubitekereza ayiwe bizi kumukumbuza yeah and I feel like muri sana hazwi na waze bisa ko ntari muri mode yo kujya noneho mu cyumba I'm not in the mood kabisa I'm not feeling well ku buryo hari ikintu twakora pe so kwa Marlene iki no kunyanganya neza iki ubyo nyakubwira ngo ndawukumbuye jewe ni sika ruko kandi ubu nyine Sam ahamagaye wahita witabuka tunagenda kunyumvira ariko ifu yari igiye kukwica noneho ngiye ko ndikubwira nuko ntari muri mood gusa just kandi ibyo bibaho nawe urabizi hari igihe umuntu aba atari muri mood ibintu bisanzwe ntabwo ndi muri mood pe maze ubyihanganira nyine nijyamo byari byo rero ngiye gufata dushe oya ariko byatuma ugira ushagarira kandi ntabwo rwose numva ameze neza ku buryo kintu twakora pe baza kunyihanganira uyu mukobwa ndabona kumwizera bitazoroha noneho gahunda
nabita nanisubirirayo. ni impamvu wishaka Bananishimye ariko igihe nijye wishimye uri kunkoresha kubera ubwo se ari wowe nanjye ubabaye ninde ngewe ndishimye. Niba none wowe ntabwo baye ko uri mu gihome. Je simba baye nari mu gihome. Ibaze noneho n'igihe cyo kugira mu gihome n'ikigera. Nzaba mbabaye kugira kanga. cya mu gihome se gukora iki Ibintu bikunkoresha ubona byasiga amahoro. aho bitagusiga amahoro ni he yaba wategaga amatwi nkakugira inama ndakubwiye ngo